Muraho murakoma amashyo, gira amata n'abakuyanywa. Ikaze ku Mateka Nyarwanda. Nanjye nkaba Rwigaba rwa Nkwakuza w'Umunyamero. Ni uruhare rw'isekurume rwa Murarika icyanwa, iyo yarase igihembe urusekurume turayihunga. Igira ibihembe bireba inyuma, ikagira ubwanwa yarika iteka. Igira umugara wo ku mugongo, ikawushinga iri ku rugamba. Igira imihore myiza cyane, ikaba itungo ryo mu batindi. Iyo bayikuyeho uruhu rwayo abenshi muri bo baravugishwa. Iyumvire nawe umunyabugoyi ngo aravugishwa abonye igaramye. Yarazindutse ajya gusura sebukwe mu rugerero. Agezeyo asanga barayibaga, inyama ngizo hirya no hino baragabagabana biracika. Abana benshi bararabya indimi. Aramwenyura akorora buhoro arasuhuza barikiriza bamuha icyicaro aruhuka n'agataba aratumagura. Umukuzi uraza yica inyota. Akebuka hirya akebuka hino aho azigabana, amazi menshi amwuzura akanwa akabura imbugita ziraca ibintu. Hashize umwanya uringaniye nyirabukwe ajya mu kirambi avugira mu kwa Ruhabuka ariwe mugabo we akunda cyane ati murareba uko mugenza uriya mwana w'umunyarwanda. Wa muhungu bimujya mu gutwi yirya icyaraginisha intebe arasukuma gukoma yombi amasoni arangabura uko agenza arahaguruka ajya ku irembo arinanura agaruka mu rugo. Igihe cyo gutaha kiba kiraje, agaseke keza barakamanura, inyama munani aragasaga, bamuha umwana wo kumutwaza bamanika n'imwe z'iyo mfizi. Imisozi itanu barayirenga, uwa gatandatu barasohora, umwana asubira iwabo. Abwira ab'icyo mu gasera avuga amateshwa atagira uko angana. Aravugishwa bishyira kera ati nageze iwanyu munsi y'uruhu nsanga iseseme barayibaga, ubwo isekurume biranteruye no ku kinyama cy'izungu mbi. Banyikubita amazi, amaso yuzura akanwa, bampa umukuzo ndawicarira. None rero umugore wanjye ntiyo mbugita nzicanirize, umpe n'isafuriya niyicarire. Shyushya amazi yo kuzirisha ushake n'ubugari bwo kuziteka, umpe n'ikinono kivamo isosi. Nyirakaraka ngo abikubite mu gutwi araseka cyane ibi byimaze yafatwa n'impuma arakumbagara abira ibyuya yara amaboko. Hashize umwanya arahembuka ariruhutsa aratangara ati erega ruha yarinkozeho ni isekurume ntisebanya kereka utazi uburyo inurira niwe uyisabye ibi by'abasenzi. Ese nawe hari agakuru waba wise wibuka cyangwa umugani wajyaga wumva kera ukiga amashuri abanza cyangwa ayisumbuye ukaba wakadusangiza? Niba gahari wakatwibutsa hasi muri comment. Nawe niba ari nk'umugani cyangwa akandi gakuru wibutse wumva ushaka kwibutsa nako wakatubwira muri comment tukazagakora ubutaha. Turagushimira ko udukurikira, uzajya wibuka no kurangira abandi. Ntiwibagirwe kudukandira hasi kuri subscribe kugira ngo ukomeze kuba umuryango munini w'abantu bakunda amateka y'u Rwanda, imigani, ibisakuzo ndetse n'udukuru dushishikaje. Nanone dukandira ku nzogera no kuri like. Reka dukomeze no mu bindi biganiro.